umwami akitwa Karera, akagira umugore witwa Cyurinyana. Maze babyarana abana batandatu b'abahungu, babyara n'umukobwa wa karindwi bamwita Amaso y'Inyana. Umwami agakunda umukobwa we cyane. Haciyeho igihe, umwamikazi aza kurwara araremba cyane, maze umwami ahamagaza abavuzi bose bakomeye b'ibwami, bagerageza kumuvura ariko biranga, ahubwo akarushaho kuremba. Maze umwami amaze kwiheba no kwakira ko umugore we atazakira, umwe mu bavuzi bavuraga umwamikazi aramwegera, arangije aramubwira ati: "Nyagasani, nubwo twese twananiwe, umwamikazi wazamujyana kwa Gashunga ka Bashira, ahari we yamuvura. Uwo Gashunga ka Bashira aba ari umupfumu ukomeye, akaba n'umuvuzi ukomeye." Maze umwami asubiza uwo muvuzi agira ati: "Ese uwo Gashunga ka Bashira niba ari umuvuzi ukomeye, kubera icyo atavura ibwami?" Maze wa muvuzi aramusubiza ati: "Ubwo batoranyaga abavuzi bakomeye bagomba kuza ibwami, Gashunga ka Bashira yari atuye mu Mayaga, ati ariko rwose ni umuhanga cyane." Maze umwami aramusubiza ati: "Ejo uzitegure ujye kunyereka uwo Gashunga ka Bashira." Bukeye umwami afata abahetsi baheka umwamikazi, afata n'abagaragu be bake, ashyira na wa muvuzi imbere, maze bajya kwa Gashunga ka Bashira. Bagezeho baravunyisha, Gashunga ka Bashira arabakira, maze umwami aricara amubwira ikimugenza agira ati: "Bambwiye ko uri umuhanga cyane, ndetse ngo niwe wabasha kumvurira umugore waheze ku kirago. Ati nunyiriza umugore ndaguha icyo ushaka cyose." Maze Gashunga ka Bashira asaba umwami ko bamuzanira umwamikazi, maze bakamumuryamisha imbere. Maze abagaragu b'umwami baramuzana bamumuryamisha imbere. Nuko Gashunga ka Bashira amukoraho, arangije azunguza umutwe, maze abwira umwami ati: "Nyagasani, umwamikazi byarangiye, ntacyo namufasha, ndetse mbabajwe no kubabwira ko ntabasha kumukiza. Ndetse icyamuhumanyije kirakomeye cyane, kandi nimutitonda kizabamaraho n'urubyaro." Maze umwami n'agahinda kenshi aramubwira ati: "Umugore wanjye yapfuye?" Gashunga ka Bashira aramusubiza ati: "Mumbabarire, nyagasani." Umwami n'umujinya mwinshi abwira Gashunga ka Bashira agira ati: "Wa mugabo we, mvurira umugore cyangwa nkwice." Maze Gashunga ka Bashira abonye ukuntu umwami yarakaye cyane n'ubwoba bwinshi, amupfukama imbere aramutakambira agira ati: "Nyagasani, umwamikazi sinabasha kumuzura, ariko rwose mungiriye imbabazi nazagukiriza abana." Umwami abonye ko ntacyo Gashunga ka Bashira yakora ngo amugarurire umugore, aratuza maze amutega amatwi. Maze Gashunga ka Bashira akubita inzuzi hasi arazikabukira, arangije afata inkoni ayihereza umwami, arangije aramubwira ati: "Ufate abana bawe bose uko ari barindwi, maze ubajyane mu ishyamba rya Kanyonyomba. Nubagezemo hagati urambike iyi nkoni hasi, izakwereka inzira. Iyo nzira izakujyana ikugeze ku rugo, maze urwo rugo abe ari rwo uzabatuzamo. Kandi uramenye ntihazagire umuntu umenya ahantu abana bawe batuye. Kandi nubajyana uzijyane, ntihazagire umugaragu uzitwaza. Maze umukobwa wawe wa bucura namara kuzuza imyaka 18, uzabagarurire mu rugo, ntacyo bazaba bakibaye." Maze umwami afata ya nkoni n'abagaragu be baheka wa murambo w'umwamikazi, maze basubira ibwami mu gahinda kenshi. Bageze ibwami bashyingura umwamikazi. Bamaze kumushyingura, umwami yicaza abana be, arangije ababwira amagambo umupfumu yamubwiye. Arangije arababwira ati: "Ngaho nimwitegure, nibumara kwira turajya kuri urwo rugo. Kandi bana banjye, muramenye mubigire ibanga." Bumaze kwira, umwami afata abana be baragenda no muri rya shyamba rya Kanyonyomba. Bageze mu ishyamba hagati, afata ya nkoni umupfumu yamuhaye ayirambika hasi, maze ibereka inzira. Bakurikira ya nzira irabajyana ibageza ku rugo. Maze umwami afata abana be abashyira muri rwa rugo, arangije arababwira ati: "Bana banjye, nubwo mbasize hano mwenyine, nimuhumure, nzajya mbasura kenshi kandi ntabwo muzahatinda." Maze umwami asiga abana b'aho ngaho, arangije asubira ibwami. Bukeye abwira abagaragu be ko agiye guhiga kandi ari bwijyane. Maze umwami aragenda ajya gusura abana be. Buri munsi akajya abwira abagaragu be ko agiye guhiga kandi ari bwijyane, yarangiza akajya gusura abana be, ariko yataha ntatahane umuhigo. Maze umwe mu batware b'ibwami atangira kwibaza ahantu umwami ajya buri munsi, akavuga ko agiye guhiga, ariko yataha ntatahane umuhigo, biramuyobera. Maze yigira inama yo kuzakurikira umwami akamenya ahantu ajya. Maze umunsi umwe. Umwami arabyuka nk'ibisanzwe, abwira abagaragu be ko agiye guhiga kandi ari bwijyane. Maze umwami aragenda, akirenga umutaru, wa mutware aramukurikira bucece. Ariko bageze imbere, umwami arabuka ko wa mutware yamukurikiye, ariko ntiyabimwereka ko yamubonye. Maze umwami aho kujya mu ishyamba rya Kanyonyomba, ajya mu rindi shyamba. Aragenda akajya acunga ko wa mutware akimukurikiye. Ageze mu ishyamba hagati, ahindukiye abona wa mutware ntago akimukurikiye. Maze umwami asubira inyuma agira ngo ajye mu ishyamba rya Kanyonyomba ajye gusura abana be. Asohotse yagera imbere akabona ameze nk'usubiye aho yatangiriye. Akongera akagenda, akongera akabona agarutse aho yatangiriye. Maze umwami abona wagira ngo ari kuzenguruka ahantu hamwe. Bimaze kumuyobera, amaze no kunanirwa, yicara munsi y'igiti agira ngo aruhuke. Mu gihe umwami akicaye aho ngaho byamushobeye, agiye kubona abona imbere ye hari umukecuru uri kuza amusanga, maze ariruhutsa. Umukecuru amugeze imbere, umwami aramusuhuza, umukecuru aramwikiriza. Maze umwami abaza wa mukecuru ati: "Ese wamenyera inzira yansora muri iri shyamba?" Umukecuru aramusubiza ati: "Yego." Maze umwami aramubwira ati: "Ndakwingiza nsora muri iri shyamba, ndakugabira sine." Maze umukecuru aramusubiza ati: "Nta nka yawe nshaka." Umwami arongera ati: "Ndaguha na Bihogo." Umukecuru arongera aramusubiza ati: "Nta nka yawe nshaka." Maze umwami abwira wa mukecuru ati: "Ngaho mbwira icyo ushaka cyose ndakiguha, ariko rwose ntunsige muri iri shyamba." Maze wa mukecuru aramubwira ati: "Niba ushaka ko nkukura muri iri shyamba, uremera nguhe umukobwa wanjye umurongore." Maze umwami abaza wa mukecuru ati: "Ese nta kindi nagukorera kitari ukurongora umukobwa wawe?" Maze wa mukecuru aramusubiza ati: "Niba utabishaka byihorere, maze inyamaswa zizakurire muri iri shyamba cyangwa inzara izakwiciremo." Maze umwami abuze uko agira, abwira wa mukecuru ati: "Ngaho ndabyemeye, nsora muri iri shyamba, umukobwa wawe nzamurongora." Maze umukecuru asora umwami mu ishyamba. Bukeye wa mukecuru azana umukobwa we, umwami aramurongora, ubukwe burataha. Umwami amaze kurongora, akomeza ya gahunda ye yo kujya abyuka mu gitondo akabwira abagaragu be ko agiye guhiga kandi ko ari bwijyane. Yarangiza akagenda akajya gusura abana be. Bikomeza bityo kugeza aho umwamikazi mushya yatangiye kubyibazaho, akibaza impamvu umugabo we ajya guhiga ariko agataha nta muhigo azanye. Maze umwamikazi yigira inama yo kuzamukurikira akamenya ahantu aba agiye. Maze umunsi umwe umwami arabyuka aragenda nk'ibisanzwe. Akirenga umutaru, umwamikazi aramukurikira bucece, ariko umwami ntiyabimenya. Maze umwamikazi abona umwami agenda akagera mu ishyamba, akarambika inkoni hasi ikamwereka inzira, umwami akayikurikira. Maze wa mwamikazi asubira mu rugo nk'aho nta cyabaye. Maze bukeye arindira umwami, aragenda nk'ibisanzwe. Maze umwami agarutse, umwamikazi amwiba ya nkoni, arangije aragenda ajya mu ishyamba, nawe ayirambika hasi, maze imwereka inzira, arayikurikira, iramujyana imugeza kuri rwa rugo. Arangije aragenda ahagarara ahantu arwitegeye ngo arebe ikibera muri urwo rugo. Agiye kubona abona abahungu batandatu b'umwami, ariko umukobwa w'umwami ntago yari ahari, we ntago yamubonye. Maze umwamikazi amaze kubona abo bana asubira ibwami bwangu. Hashize iminsi, wa mwamikazi mushya asaba umwami ko yamureka akajya gusura nyina, maze umwami arabyemera. Bukeye amuha abagaragu n'inzoga, baramuherekeza ajya gusura nyina. Ageze iwabo atekerereza nyina uko yakurikiye umwami n'uko yabonye urundi rugo rurimo abana batandatu, ati: "Kandi ubwo nageraga ibwami nta mwana nahasanze." Maze nyina aratangara, arongera aramubaza ati: "Nta mwana wasanze ibwami?" Umukobwa we ati: "Ntawe." Maze wa mukecuru aravuga ati: "Ubwo wasanga umwami yaramenye umugambi wanjye, maze agahungisha abana be." Maze umukobwa we aramubaza ati: "Uwuhe mugambi se, mawe?" Maze wa mukecuru aramusubiza ati: "Nari nararoze bariya abana na nyina kugira ngo uzagere muri ruriya rugo nta wundi muntu ukubangamira, maze wowe n'abana bawe abe ngo muzazungura umwami." Ati: "Ariko humura, kuva namenya aho abana be bari, kanze mbikize." Arangije amuhereza imitemeri itandatu, amuha n'agafu mu kababi. Arangije aramubwira ati: "Uzagende, nugera muri urwo rugo uhuhe ako gafu, maze uvuge uti: 'Goheka goheka ngondo ya ngondoro.' Bose bazahita basinzira, maze buri wese uzamwambike umutemeri, nibakanguka bose bazahinduka ibikona." Bazajya baguruka ku manywa, nibwira bajya kuryama mu ngoro ya se, aho azajya bareba agahinda kakamwegeka. Maze wa mwamikazi mushya abaza nyina ati: "Ese mawe, umwami yakugize iki ko umwanga cyane?" Nyina aramusubiza ati: "Ise yarambenze, arangije arongora mukuru wanjye, maze njyewe bankingira umugaragu wabo w'umutindi." Ati: "Ngomba kubitura, kandi kubitura kwiza ni uko amaraso yanjye ariyo agomba kwima ingoma." Maze wa mwamikazi mushya afata ibyo nyina amuhaye, asubira ibwami. Bukeye acunga umwami, amwiba ya nkoni ye, arangije aragenda no muri rya shyamba rya Kanyonyomba. Ahageze arambika ya nkoni hasi, maze imwereka inzira, arayikurikira, iramujyana, imugeza kuri rwa rugo. Ahageze afata ka gafu nyina yamuhaye, aragahuha, arangije avuga ya magambo agira ati: "Goheka, goheka, ngondo ya ngondoro." Amaze kubivuga yinjira mu mbere. Ahageze asanga ba bahungu basinziriye, arangije abambika ya mitemeri, asohoka bwangu. Akimara kurenga amarembo, mushiki wabo Maso y'Inyana arinjira, asanga abasaza be basinziriye, maze arumirwa, yibaza ukuntu basinziriye kuri ayo manywa. Arangije arabegera agira ngo abakangure, abakoraho. Agiye kubona abona bose bahindutse ibikona, baraguruka barasohoka, maze ubwoba buramutaha. Arangije yicara hasi atangira kurira. Maze umwami ajya gusura abana be nk'ibisanzwe. Ageze kuri rwa rugo yinjira mu kirambi. Ahageze asanganirwa n'amarira y'Amaso y'Inyana, maze aramwegera amubaza ikimuriza. Maze Amaso y'Inyana amubwira ko basaza be bahindutse ibikona, maze umwami arumirwa, agahinda karamwica. Bukeye umwami afata umukobwa we n'abagaragu be, bajya kwa Gashunga ka Bashira. Bagezeyo baravunyisha, Gashunga ka Bashira arabakira, maze umwami aricara, atangira kumubwira ikimugenza agira ati: "Abana banjye bahindutse ibikona, ndetse n'umukobwa wanjye umwe usigaye mfite ubwoba ko nawe azagira ikintu aba. Rero ndakwinginze, umukobwa wanjye mutsirike ntazagire ikintu aba, kandi ikindi abahungu banjye ndakwinginze bangarurire." Maze Gashunga ka Bashira akubita inzuzi hasi, atangira kubaza. Maze Gashunga ka Bashira abwira umwami ati: "Nyagasani, umurozi waroze abana bawe arakomeye cyane, biragoye kumutsinda. Ngerageje kumutsinda ushobora gupfa, n'umukobwa wawe agapfa, ndetse n'ubwami bwawe bukayoyoka. Rero nyagasani, ntago nagerageza ibintu nk'ibyo." Maze umwami aramubaza ati: "Nta kindi kintu wakora?" Maze Gashunga ka Bashira aramusubiza ati: "Nyagasani, ibyo nakora byose byagushyira mu byago wowe n'umukobwa wawe, atariko umukobwa wawe namutsirika maze ntazigera amuroga." Maze umwami aramubwira ati: "Bikore." Maze Gashunga ka Bashira atsirika Amaso y'Inyana. Nuko umwami arataha, ariko atahana agahinda kenshi. Bukeye Maso y'Inyana bimwanga mu nda, maze afata inzira yijyana kwa Gashunga ka Bashira. Aragenda, agezeyo arasuhuza, Gashunga ka Bashira aramwikiriza, maze amubaza ikimugenza. Maso y'Inyana aramubwira ati: "Nyagasani, nje hano ngo mfashe umbwire icyagarura abavandimwe banjye, icyo ari cyo cyose nagikora." Maze Gashunga ka Bashira aramubwira ati: "Wa mwana we, subira iwanyu utazatuma umwami anca umutwe." Maze Maso y'Inyana apfukama ku birenge bye, ararira cyane, aramwinginga. Maze Gashunga ka Bashira abuze uko abigira, amwinjiza mu nzu, maze amuhereza ubwatsi bw'inshinge. Arangije aramubwira ati: "Ubu bwatsi uzabubohemo imitemeri itandatu. Iyo mitemeri itandatu uzayiboha mu mwaka. Buri munsi uzajya uboha 20, ariko muri uwo mwaka uramenye ntuzarire, ntuzaseke, ndetse ntuzanavuge. Maze nimara kuzura uzayifate, urebe ahantu bya bikona by'iwanyu bikunda gutaha, ugende uyibyambike. Nibucya bizabyuka byabaye basaza bawe. Ariko nongere nkwihanangirize, uramenye ntuzavuge, ntuzaseke, ndetse ntuzanarire, kubera ko nubikora uzapfa, na so apfe, ndetse n'ubwami bwa so buyoyoke bihinduke umuyonga." Maze Maso y'Inyana arikiriza, arangije yakira za nshinge, asezeranya Agashunga ka Bashira kazabikora neza, ubundi arataha. Ageze ibwami ntiyongera kuvuga, ntiyongera no guseka, ndetse ntiyongera no kurira. Maze umwami biramushobera, agahinda karamwica, agira ngo umukobwa we nawe wamuroze yaramuroze. Ariko Maso y'Inyana arihangana, aguma ku mugambi. Umwaka ushize na ya mitemeri imaze kuzura, Maso y'Inyana arayifata, ajya hahandi bya bikona byatahaga, arayibyambika. Bukeye Maso y'Inyana ngo ajye kureba, asanga bya bikona byahindutsemo basaza be. Arishima cyane, maze afata basaza be abajyana imbere y'umwami. Umwami abakubise amaso arishima cyane, maze Maso y'Inyana amusobanurira uko yabigenje n'uko Agashunga ka Bashira yamufashije. Maze umwami arishima cyane kongera kubona abahungu be no kongera kumva umukobwa we avuga. Maze umwami ashimira umukobwa we cyane Maso y'Inyana, arangije amugabira n'ubwami bwe, aba ari we ubutegeka. Naho Agashunga ka Bashira, umwami nawe aramushimira cyane, aranamugabira. Naho wa mwamikazi mushya na nyina aba aribo bahinduka ibikona. Si njye wahera, hahera umugani. Ndakwinginze kora subscribe, ulayikinge niba video wayikunze.